Nshuti mukunzi w'ikiganiro Tere Intambwe muhinzi by'umwihariko mukunzi wa televiziyo Rwanda tuguha ikaze. Kuri uyu munsi nkuko mubibona mushobora kwibaza ati turi mu ifamu yego niho turi. Ariko tugiye kuganira ku bworozi bw'inkwavu. Tugiye gusura umworozi w'inkwavu ni Madame Annonciate. Agiye kudufasha kudusobanurira neza ubworozi bw'inkwavu. Benshi mushobora kuba mudafite amakuru ahagije. Abenshi turagakunda, tugakunda ariko kukarya. Tujyogana ku bworozi bwawe. Abenshi twakamenye nka bakame ariko uyu munsi turaganira ku bworozi bw'inkwavu. Ni ubworozi bushobora gutanga amafaranga, ni ubworozi umuntu yakora, ese ni ubworozi buteye bute. Ibyo byose n'ibindi bibaza nibyo tugiye kuganirira hamwe. Ariko reka tubaye tugereyo turebe ko baduhereza ikaze. By'umwihariko mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya coronavirus, tugomba kwirinda igihe cyose ugiye guhura n'undi muntu cyangwa guhura n'abandi bantu, igihe cyose utari wenyine. Ugomba kwambara neza agapfukamunwa kugira ngo urinde mugenzi wawe nawe ubwawe wirinda. Yego muraho neza. Yego murakoze cyane. Yego. Nshuti mukunzi wa televiziyo Rwanda bamaze kuduhereza ikaze, tujye kuganira ku bworozi bw'inkwavu uko nabibabwiye. Bampaye ikaze ni we bayihaye. Tuguhaye ikaze mu kiganiro. Ikiganiro ni Tere Intambwe muhinzi kuri uyu munsi turaganira ku bworozi bw'inkwavu. Icyo usabwa ntuve imbere ya televiziyo yawe. Nshuti mukunzi wa televiziyo Rwanda by'umwihariko mukunzi w'ikiganiro Tere Intambwe muhinzi. Nkuko mubibonye bamaze kuduhereza ikaze, tugeze mu kiraro. Ni ikiraro cy'inkwavu. Ni ikiraro ariko uyu munsi niryo shuri ryacu. Niho tugiye kwigira. Tugiye kwigira kuri ubu bworozi. Izi nkwavu dusanze mu kiraro cyazo zibayeho zite? Ese zageze hano zite? Zirya iki? N'ibindi byose bibaza niyo tugiye kwigira hamwe mu isomo ry'uyu munsi. Icyo usabwa ni kutava imbere ya televiziyo yawe. Amasomo yo tugiye kwigana uyu munsi. Tangira gukora ubworozi, igitekerezo cyavuye hehe? Igitekerezo cyavuye mu kubo. Nuko natekereje nsanga kugira ngo mbone ifumbire yo gufumbira neza. Ubwo nari nsanzwe ndi umuhinzi mworozi, nsanga inkwavu arizo zifite ifumbire ikungahaye cyane. Koko n'ukuntu ngenda mbona uko nagiye nyikoresha, mbona koko hari ikintu itambukije izindi fumbire. Ubwo rero naho byavuye kugira ngo mbashe kubona umusaruro mu buhinzi. Kugira ngo ubashe kubona umusaruro watangiye ari ukugira ngo wibonere ifumbire, nta buryo bwo kuvuga ati nzabona agafaranga. Nyine birumvikana kuko inkwavu ziroroka cyane. Agafaranga nyine ni ngombwa kaboneka rwose. Ugiye gutangira byagusabye iki kugira witegure? Ndabona hari ukubaka ibintu watangiriyeho kugira ngo witegure. Kugira ngo witegure ubanza kureba uburyo ushobora kuvuga uti mfite amafaranga nubake, ubanza kubaka. Ari nayo impamvu nashatse ibyanyorohereza tudafashe umwanya munini tukagerekaho bwa bworozi, kuko nari mfite ingamba, intumbero yo kuvuga ngo nibura nzahere kuri nke ariko nshaka uburyo zagenda zizamuka nibura ngende ngiraho nongera mu kubaka. Ariko niyo mpamvu mubona nakoze gutyo ntagereka. Umaze kubaka wakurikijeho iki? Cyororo wakibonye hehe? Byarakoroheye se? Mbere birumvikana mbere muri uko kubaka, muri uko kubitekereza, naje kugirana umubano n'abantu bambanjirije muri Rurindo. Yego niho zavuye. Urazizana hano byatangiye bite? Urumva zihinduye ikirere, turi muri Ngoma, uvuye Rurindo. Zabanje kuba nziza ariko kuko ntari mbimenyereye naje guhura n'ikibazo cy'uburenge. Yego banza kugenda ngira ibindi bambwira nkoresha, ariko naje gusanga ibiri foro ari imiti igurwa. Maze kubigeraho ibyo ngibyo nizagendaga zigaragaramo zipfa, ntabwo byongeye
nagiye nkoresha imiti gufuherera ibiraro kugira ngo twicemo za mikorobe utuntu twose turimo dushobora kuba twazataka kuziha imiti yo mu kanwa kuzitera inshinge nta kuvubwo keretse nk'urwagira nk'ikibazo kindi ariko mbona ari amahoro iki kiraro ukuntu kiyubatse turabona iki cyubakanye ubuhanga hakingiyeho amabati ku mpande hasi yaho hariho na matrays cyangwa turiya tuntu tw'utuyunguruzo bifashe iki nkwavu tuno tuyunguruzo turiya tuyunguruzo aha urabona ko hari hafi kuba hegeranye n'igishanga kugira ngo dukingire impande twabonaga ko hazajya habamo umuyaga mwinshi izi byayi zikaba zagira amahoro make kubera utwana nari mfite kuvuga nti nzagenda buhoro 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 nirinda guhita ntanga izo mbonye z'inyagazi mbashe kororokerwa no kuvuga ngo aka ikindi gitekerezo kindi cyaha hasi hashashemo utwo tuyunguruzo no kuvuga ngo ibyo ziriye ntibihamamo hari uko zicagagura hari bitakara hasi ayo mahurunguru agasohoka no kuvuga rero ngo nuko nabitekereje ukingira impande no kubera umuyaga mwinshi uturuka hepfa kuko hari igishanga hepfa bivuze ngo umuyaga ushobora kwangiza ubworozi bw'inkwavu ikintu twibandaho kugira ngo inkwavu zacu zimererwe neza ku munsi dukora iki mu gitondo ku munsi mu gitondo urasukura ubundi ukareba izabyaye hose ukazenguruka ukareba kuko niwe ugomba kwita ku bintu byawe bivuze ko watangiranye amazu hashize umwaka umwaka watangiranye zingahe ese tuzi ko inkwavu z'itungo ryororoka ubu ngubu bigeze hehe ibyifuzo wari ufite byo kwagura byaraguhiriye se cyangwa kuko nkibona ko hazamo uburwayi mu nkwavu ngahita nkoresha imiti ya kizungu nagize amahoro cyane zarurutse natangiriye ku nkwavu 100 z'inyagazi 20 z'imfizi ariko kugeza ubu ngubu nafasheho no ku gafaranga ku mfizi izindi zo ndacyazibitse kuko nifuza ko nibura zazaba 30,000 30 ubu hano harimo zingahe ubu tuvuga harimo 2,500 2,500 hazirimo zirimo rwose urabona ni ubworozi bushobora gukorerwa ahantu hato kandi bugatanga umusaruro yego urukwavu ruravutse kugira rugere igihe cyo kwima ni igihe kingana iki iyo ruvutse ubundi ukora uko ushoboye kugira ngo rugende rubeho neza ukagira iyo zenda kubyara warazitandukanyije ukazitandukanya rwabyaye rukamenya abana barwo kugira ngo rucukira ukwezi kumwe bitewe n'ubwoko kuko ahangaha noroyemo ubwoko bw'inkwavu 8 hari ubwoko rero bukura vuba ushobora gucutsa rwose urureba nawe rugushimishije ukarucutsa mu kwezi kumwe hari ubwo wacutsa mu kwezi n'igice noneho nkomerejeho amezi 6 kugera muri 7 n'5 ushobora kurubangurira bitewe n'uko rumeze kuko iyo wazitayeho rwose biba bishishe bimeze neza nk'ubu hano ndazifite zimeze neza kandi ngenda nandika ikibimbwira neza nkavuga icyumba iki n'ikinimereye ni rubyaye kuri iyi tariki noneho nkamenya ngo ndabicutse iki gihe iki n'iki nkazishyira hamwe noneho nk'icyumba kimwe nkavuga ngo izi ngizi zavutse iki gihe iki n'iki kuri iki cyumba namenya n'igihe cyo kugomba kuzibangurira yego hanyuma se iyo rwamaze kwima ruhaka igihe kingana iki ni ukwezi ukwezi kumwe ukwezi kumwe urukwavu ruba ruhatse rubarubyaye rukari ushobora kubyara abana bangana bate abana bangahe narabigenzuye nsanga urushashi rubyara nk'abana 4 urushashi ariko urusanzwe rumenyereye kubyara ni 8 ndetse ni 10 7 kuzamura kandi bakaba ari abana beza gusa nabikoreye ubushakashatsi nsanga urushashi ari rwo rugira bake bigeze gukomoza ku kintu ngo iyo zarwaye mukoresha imiti mubigenza muti iyo hageze nk'icyo kibazo kurwara iyo miti mukoresha ni iyihe aho muti hari iyitwa
ivermectrine ivermectrine iyo ngiyo ibintu twaje ko ibintu naje kubona mbibona muri ubu bworozi ni nacyo kintu nabonye mbere zigira uburenge yego ariko imiti nabanje gukoresha yaravuraga ariko bikongera bikagaruka nkabona byangora cyane ivermectrine niyo nabanjirijeho ni ukuzitera nabonye abaveterineri veterineri w'umurenge hari n'umuveterineri duturanye inaha ngaha muri ndekwe naramwiyambaje gusa nari nsanzwe nzi ni ukubatera inshinge umuntu ntabwo natinyaga urushinge arampugura nkajya nzikingira zose ubwo umurenge bwahise buhagarara hari n'indi miti ushobora kwifashisha ndanayifite mu kuzirinda inzoka mu kuzirinda ibyo zariye buriya haba harimo mu byatsi ibintu bimeze nk'uburozi gufuherera ibiraro dukoresheje ibinini mu ipombo ukomaje ku kintu cyo kurya kibiribwa uzigaburira ibyatsi bimeze bite se ubu ngubu nkoresha ibyatsi by'ikigunda ariko hari n'ukundi kuntu kubera ko ugenda wishakashakamo igisubizo no kuyorohereza hari n'ibintu bo bahinga bita kayote baranazi birya binafite n'umumaro cyane ibyo ugabura amababi ugabura ibintu by'ibijumba nta bijumba nibyo hasi ariko ibyo zera ibyo byera ibyo bya kayote njyewe nkwavu nazimenyereje ibintu byinshi ntabwo ari amashokoro ntabwo ari amashu ntabwo ari za rumari ya n'ibindi bitohagiye byiza ndetse zirya n'imibirizi ibyo nibyo bindi wavugaga za rumari zishobora kubirya hanyuma ubundi zikunda n'ubwatsi butagize buhonzi ubwatsi buhonzi nk'uko tubizi ubworozi bwose busaba kwitabwaho bisaba gukurikirana umunsi ku munsi ariko nubwo ushobora gukurikirana ugakora isuku ukagira gute hashobora kubamo uburwayi iyo hajemo uburwayi bisaba kuvurwa cyangwa zikanitabwaho kuvurwa bisaba wabyigiye niyo mpamvu tujya kuganira na veterineri akaba ari umuveterineri by'umwihariko umufasha kumukurikirana umunsi ku munsi ese iyo zarwaye cyangwa habaye ibindi bibazo bazikurikirana bate ese mbere y'uko zinarwara ubundi ubworozi bw'inkwavu bwa kijyambere bwitabwaho gute umuntu ugiye kubutangira n'icyo agomba kwibandaho cyane kugira ngo akore ibintu yizeye bimwizeze no kuzabona agafaranga ikiganiro kiracyari itari intambwe muhinzi uyu munsi navuga ngo ni itari intambwe mworozi kuko turi kuganira ku bworozi bw'inkwavu reka tuganire na veterineri Rwigara adusobanurire neza uko inkwavu zikurikiranwa zikanitabwaho kugira ngo ziduhereze umusaruro icyo usabwaho ni cya kindi kimwe nkuva imbere ya televiziyo yawe turacyari kwigira hamwe ijyanye n'inzu zayo ukuntu inzu z'inkwavu ukuntu yubatse urabona ni hejuru umuntu ashobora gukora ikiraro nkazororera hasi ku butaka cyangwa nkanashyiramo beto hari icyo byatwara ku bworozi bw'inkwavu ni ubworozi bukorerwa hejuru nk'ubu bigize umushinga kuko ubu ngubu iyo buri hejuru ntabwo rubasha kuba rwakandura ruri hasi kandi ikindi nko kuri iyo zubakiye ubasha kuzitandukanya ubundi mu mabwiriza bisaba ko urukwavu rubaho ahantu zitari bubane kuko nko kuri iyo zibanye akenshi zirarwana iyo hakabamo izirambura izivunika hakaba hazamo n'impfu ku buryo iyo ari umushinga wakoze habamo igihombo cyane niyo mpamvu zigomba kuba ziri ahantu hejuru kandi zinatandukanye imfizi ziri ukwazo n'izindi zibyara ziri ukwazo naba n'izabyaye zigomba kubyarira ahantu ukwazo kandi hateguwe neza ku buryo noneho impamvu n'iyindi yo kuzitandukanya nk'amapfizi nk'uko ubundi inkwavu zigira sipesiyarite ntabwo urupfizi rujya ku nyagazi oya bisaba ko ugiye kurubangurira ufata urunyagazi ukarujyana aho imfizi iri kugira ngo barwime hanyuma ku kijyanye n'uburyo hubatse rana ku ruhande harakinze ahantu usanga harangaye hariho twatuyunguruzo ibyo ntacyo bifasha iki kuba ku mpande hakingakinze ntabwo zikenera urumuri zikenera urumuri buriya n'itungo ryose zikenera urumuri ariko ngira ngo hano impamvu hanagaragayemo bahafunze cyane hari umusozi noneho haje umuyaga mwinshi
urazibangamira niyo mpamvu basa n'abafunze hanyuma munsi bashyizemo za training kugira ngo umuyaga ubashe uko wakinjiramo n'ubworozi nk'ubundi bwose kurwara ashobora kugira utubazo inkwavu zikunda kugira ubwo burwayi kuba zarwaragurika ese niba zinarwaragurika ni izihe ndwara zikunda kugira abakoze cyane cyangwa inkwavu nazo zirarwara ariko akenshi zikunda kurwara bitewe n'uburyo zifashwemo iyo inkwavu zagiye mu cyaro cyiza zikarya ubwatsi bitavanzemo n'amazi bwumutse hanyuma ikindi ukazimenyera imiti y'inzoka mu gihe cy'amezi atatu zikaba zabona imiti y'inzoka ntabwo akenshi zarwara hanyuma ukanamenya n'isuku y'ikiraro cyawe kugira ngo wenda ikindi indwara zikunda kurwara harimo inzoka hakabamo za harimo inzoka harimo kuba zarwara ubuheri zikanishima zikipfura ubwoya agakunda no kuba zarwara kubyimba inda akenshi byatewe n'uko zagize ibyatsi bigize iyo bibayeho ibyo bibazo iyo zarwaye zigize ibyo umworozi akora iki kugira ngo yitabaza veterineri kandi ngira ngo tubaba hafi cyane umunsi ku munsi niyo mpamvu ubona turi aha ngaha turabafasha kandi ubona ko bigira umusaruro mbere twarwaraga inkorora umuntu agahita yifasha aho hafi akaba ashatse umuravumba akagira ate nta buvuzi bw'ibanze umworozi ashobora gukora mu gihe ategereje veterineri nk'aba nk'uyu babonye ko afite amahugurwa akomeye arayafite hari imiti y'ibanze aba afite aha nk'imiti y'inzoka akenshi iyo amaze kubimenyera kubera ko afite amahugurwa arabyikorera wenda nk'iyo zatangiye kurwara nka za gare kuriya kuba zagize uburenge icyo gihe haratwitabaza kuko ibyo abona adashoboye tukabasha kumufasha mu gihe hari amatungo akunda ahantu hashyuha amatungo akunda ahantu hakonja inkwavu ntabwo zishobora kuba zivuga ati zijyana n'ikirere runaka ati ahantu hakonja cyangwa ahantu hashyuha ntizahaba ni itungo rishobora kuba ahantu hose ni itungo ryaba ahantu hose ngira ngo icyo zisaba ni ukuba zitajya hasi ukubaka ku buryo biriya biraro wubatse niyo hanashyushye cyane bisaba ko ushyiraho nibura ku buryo zabona umuyaga kuko n'umuyaga nawo zirawukunda zikabona aho zahumekera neza niba hashyushye bashyiraho ari amatureyi kugira ngo umuyaga winjiremo niba hakonje ubonye ko nka hano bafunze kugira ngo uriya muyaga nawo utaba mwinshi nawo kugira uti abana ziteresa cyangwa zitera n'ibindi bibazo batubwiye ko atari byiza guhereza inkwavu ubwatsi bw'igitosi bibanza gukamuka ariko twabaye nanone kandi inkwavu zinywa amazi ibyo bintu bihuze tuvuge buriya akenshi muri siyanse buriya nk'izi inkwavu iyo uzihaye buriya bwatsi iyo butose buzitera kubyimba kubyimba inda ariko amazi yo n'ubundi ni ngombwa ko ziyanywa mu mubiri ni ingenzi mu mubiri zirayakeneye niyo mpamvu yo kuyaziha ni ngombwa ntacyo zitwara ariko buriya bwatsi buzihaye buragenda bukatera ikibazo mu gifu zikaba zabyimba zikaba zadiyara ubworozi bw'inkwavu ni ayahe makosa bashobora kuba bakora cyangwa we bumenyi ibintu bashobora kuba badakora neza babyirinda bake aha ngira ngo impamvu ubona na kenshi amakosa arimo menshi agaragara ujye ubona banaduhamagara batugishaho inama ni ikintu kijyanye n'imigaburire yazo abenshi usanga batazi uburyo inkwavu zigaburirwamo ugasanga arutunze nk'umwaka atazi ko urukwavu runywa amazi arwoye gusa ugasanga noneho akenshi no mu gihe cyo kuzibangurira ntamenye ko ufata urubyaro ukarujyana ukaruhuza n'isekurume kugira rwime ayo makosa nayo akunda kubaho hanyuma na benshi hariho n'abazi agafata ibyatsi avuye kwahira ibyo ari byo byose ntabivanemo n'amazi akabashyizemo ugasanga akenshi zatangiye kurwara uburenge ku buryo usanga ari nabyo akenshi ubona zihura nabyo kurushaho mu giturage dusoza rero inama ugira aborozi by'umwihariko aborozi b'inkwavu ni ubutumwa ki ubagenera ubutumwa nabagira ni uko ari itungo ryiza ryororoka vuba rikaba ryanatanga n'amafaranga ritanga amafaranga kuko ngira ngo mu bucuruzi ubona ko ari itungo ryatanga amafaranga ikindi ritanga n'ifumbire ritanga ifumbire umuntu yakoresha mu buhinzi kandi ni n'ifumbire ikize cyane mu myunyu
uburyo ayikoresha mu buhinzi bwawe ugasanga urushijeho gutera imbere. Hanyuma ikindi ni ubworozi butagoye. Ni ubworozi wakora ugakora n'ibindi ntabwo yanduranye. Wayubakiye neza ubona ari itungo ritanduranye rwose wabwira ko umuntu wese yaryorora mu buryo bugize yakora ku buryo si itungo ribonanye, si itungo ryanduranya, ni itungo ryitanga umusaruro rigatanga n'amafaranga kandi mu buryo bwiwe. Umukunzi wa televiziyo y'u Rwanda wowe twabanye kuva dutangira iki kiganiro amatsiko ndakeka ari kugenda ashira twaganiriye ku bworozi uburyo bukora aho igitekerezo cyavuye ese ubworozi bwaba ari ubworozi bukorwa n'abantu bakuze gusa cyane ko nawe twabanye ari umubyeyi n'umuma mukuze urubyiruko cyangwa abajene nka twashobora gukora ubworozi ese ubworozi ushobora gutanga agafaranga kugira ngo nawe abajene natwe twiteze imbere kwiteza imbere ni mu gafaranga reka dusobanure neza mu bworozi ushobora gutanga agafaranga cyangwa ubworozi umuntu ashobora gukora kuko akuze ikiganiro kiracyaritera intambwe muhinzi wowe ntuva imbere ya televiziyo yawe turuganira hamwe ku bworozi bw'inkwavu ubwo nitera intambwe mworozi turabona ibyo aribyo byose imyaka yegeye hejuru murakuze umuntu ashobora kuvuga ati wigiriye mu bworozi hari abatuzi bavuga ati nkunda korora kubona itungo hafi yanjye kubona kwavu gacacara kuba wenda ari zo nyama uvuga ati nizo nyisigaye nibasha umuntu muto urubyiruko ashobora kujya muri ubu bworozi birashoboka birashoboka rwose ubundi rero ntabwo bigombera umuntu ukuze ngo arabasha gufata iki ntabwo bigombera umuntu ukuze ngo ni umurimo woroshye ubworozi ni bwiza ahubwo jye nashishikaza umuntu ukiri muto kugira icyo yibikaho kugira ngo ejo atazajya asabiriza ejo ntawamenya ubworozi ni bwiza rwose ntabwo kandi tugiye kuri iyi gahunda turiho ni amatungo yororoka cyane atanagora atanarushya aguha amafaranga aguha ifumbire ikungahaye ashobora gutuma witeza imbere ukomeje aho nashakaga aguha agafaranga ifaranga ntaboneka muri ubu bworozi nababwiye ko nashatse ko nabanza nkiyubaka ariko noneho muri ubu bworozi hakunda kubonekamo imfizi cyane imfizi ko agafaranga nagafasheho rwose karanaboneka ufite umukunzi wa televiziyo y'u Rwanda by'umwihariko umukunzi w'ikiganiro yateye intambwe muhinzi twabanye kuri uyu munsi ndizeye anashidikanya ko amasomo y'uyu munsi yari ingirakamaro kuri uyu munsi yari itera intambwe mworozi uko twaganiriye ku bworozi bw'inkwavu twarebye uburyo bukorwa uburyo bwitabwaho nk'irindi tungo ryose ni itungo rikenerwa kwitabwaho rigakurikiranwa umunsi ku munsi kugira ngo nawe rizaguhereza umusaruro twabiboneye hamwe twabonye kandi ko ari ubworozi ushobora gukorwa n'umuntu uwo ari we wese ntibugombere imyaka ntibugombere igishoro kinini kuko ni itungo ritagorana ku bijyanye n'ibiribwa ikiganiro cy'uyu munsi nicyo twaganiriye ndiza anashidikanya ko amasomo y'uyu munsi yari ingirakamaro hari n'icyo agusigiye kugira icyo agusigiye hano kugira ngo ibyo twabonye hano ibyo wigiye hano ujye unabishyira mu bikorwa nawe ushobora kubikora ikiganiro cy'uyu munsi nawe tugisoreje naho ubutaha umunsi nk'uyu amasaha nk'aya ariko nk'uko njya mbikubwira nuza amasaha nk'aya n'ubundi uzasanga ndi gusezera bizagusaba kuza mbere kugira ngo twigire hamwe utatuziga kuki ni inshingano yawe kutava imbere ya televiziyo y'u Rwanda kugira ngo uzamenye icyo tuzigiraho komeza kunogerwa na gahunda za televiziyo y'u Rwanda twebwe naho ubutaha bye bye.